muri uno mwanya w'ikiganiro umuntu muzima uwo muri kumwe rero ni erike nshimirimana tugira kandi twongere tuganire ku bijyaniranye n'ubuzima bwacu aho muri kino kiganiro turebera hamwe umuntu muzima mu mashami atatu umuntu muzima mu bijyaniranye n'ubwenge umuntu muzima mu magara yiwe umuntu muzima mu by'imana umuntu ntageretseho tw'amafakirite fizike fakirite intelectuelle n'amafakirite sipirituelle aho niho umuntu aba abaye muzima aho rero hamwe hamwe tuza tuhaganira ariko uno munsi turaganira paje sante turaganira ibijyaniranye n'ubuzima icyo tugiye kuganira rero muri uno mwanya ni ikintu gikomeye cyane ni indwara nko mu gihugu cya canada yica ibihumbi cumi na bine mu mwaka by'abantu rero murumva yuko bitoroshe niyo mpamvu muri bino bihugu byacu by'afurika mu bihugu biteye imbere hose iyo ndwara birateme gatongora niyo mpamvu tudakwiye kuyisasira indava gusasira indava ibintu byose biyitera n'ibindi byose bishobora gutuma umuntu ashobora kuyirwara tukaba akaba ari indwara rero ikunda kuboneka mu mitsi itwara amaraso bye tw'amabese amabesosange ibyo rero niho ikunda kukarira abantu bakunda kubapfa isi ibibazo by'imitsi igumye yagabanutse imitsi izibaca nke igacikamo kabiri cyangwa igakomereka ibyo bintu byose ariho biteye iyo ndwara ikaba itegwa n'izo ngorane zose zikurikira abantu bafite amaraso agenda nabi mu mitsi byo iperitansiyo izo ngorane zo mu mitsi itwara amaraso zikunda kugira ibimenyetso mu mutima muri ino nyama y'umutima ijijwe gusunika amaraso mu mubiri izo ngorane ni zo tugiye kuganira abantu benshi bamaze iminsi baza batubaza kuri bino bintu niyo mpamvu twafashe umwanya wo kuganira namwe mu ncamake mukurikirane rero naho umuntu atabibuga byose ariko ibyo kutugirira imazi turaza kubibabwira iyi ndwara rero tugira tugane yitwa avese cyangwa agisida vaskirere sereburare ni isanganya riterwa n'uko imitsi yo mu bwonko iziba cyangwa igaturika bigatuma ibintu bibiryejwe gutunga ubwonko nk'iyi nk'akaruriro nk'amavitamine nk'isukari iva mu mfungugwa tujya hamwe na ogisijene indahemu nziza n'ibindi byinshi bidashobora kugera mu bwonko ubwonko rero igihimba igihimba kimwe cy'ubwonko kibuze ogisijene kikabura ibigitunga kikabura isukari hashobora kubaho rero isenyuka ry'iyo mitsi cyane iyo mitsi y'ubwonko nayo ikaziba canyine ikaha hakaba bitwa anivurisime cyangwa igice cyitwa gofuremadinariteri umutsuka ukabyimba ugashobora guturika umuntu agashobora kugira ibirirana ry'amaraso ryo mu bwonko umuntu akaba aba arapfuye akaba aragiye azize iyo ndwara bitwa avese iyi avese rero ntabwo ari indwara ipfa kwizana ni ni ukuvuga ngo ni ihuzahuzwa ry'ibintu byinshi by'akajagari n'imikorere mibi yo mu mitsi iba imaze iminsi urwariki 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 ibyo bintu byose ubungu umuntu aba arwaye imyaka mitari mike biragenda rero bikirundarunda iherezo bibyara iyo avese iyi avese rero igizwe n'ibintu birimo ko nawe babwiye ni kuzibaka umutsi cyangwa kusenyuka kw'imitsi itwara amaraso mu bwonko cyangwa ubwonko bukabura ibyangombwa nuko imeze icyo dushatse kubabwira ikindi nacyo bishobora gutuma bishobora gutera izo ngaruka ubwonko bukabura ibyangombwa nk'uko nabibabwiye ibyegeranyo byinshi bya wemes n'iyindi miryango ikora ubushakashatsi ku isi nk'iyo muri amerika no mu burayi n'ahandi byereka ko iyi ndwara mu ndwara zikomeye zitegerezwa kwigwa cyane ari indwara ziva ku kuntu imitsi itwara amaraso ibayeho nabi abantu imitsi yabo hari abagira ibitsi byabyimbye imitsi bajya iyabaye mito iyabaye yazibye irimo utubuye ibyo bintu byose ni ngorane aya mavese akaba ari mu bwizwi n'uburyo butatu ari bitwa ama aya mbere abiri akaba agizwe n'ibice mirongo umunani ku ijana bayita amakisida isikemike akaba rero arimo ibintu bibiri ari cyo bitwa turomboze sereburare agizwe mu bice mirongo ine ku mirongo itanu byayo n'amatorombo ze sereburari ni bwo ngo ni igihe imitsi itwara amaraso mu bwonko cyangwa imitsi y'ubwonko irimo akabuye yitwa kayosange ako kabuyero kakashobora kaba karemewe mu maraso tubaza kubabwira impamvu kabayo kagashobora kuziba ubu munsi mu bwonko rero ntiburonke ibyangombwa twababwiye umuntu akaba arapfuye ikindi nacyo bikaba ari byo byitwa bikaba bitegwa n'icyo bitwa aterosikireroze ni ibinure biba biri ku mutsi bikabyara utwo tubuye umuntu akaba arapfuye ikindi nacyo n'icyo bitwa amboli sereburari bigizwe byo byo n'ibice mirongo itatu ku ijana by'i zoave bikaba bitegwa n'ukuntu akabuye gashobora kuremegwa mu mutima cyane muri ino mitsi yaha ku ijosi rye rw'amariteri kahotide iyi mitsi yo ku ijosi ijyana amaraso mu bwonko ako kabari kakaba kararemewe ahandi ariko kakazanana n'amaraso kagashobora kugera mu bwonko cyangwa kakaziba iyi mitsi yo ku izosi itwara amaraso mu bwonko umuntu akaba arapfuye iki ni nacyo nitwo bitwa emuhagi sereburare iyi emuragi sereburare rero ikaba igizwe n'ibice mirongo ibiri ku ijana ariko niyo avese mbi cyane kuko umuntu arabwirirana indani nababwiye ko biteguwe n'icyo bitwa nevurisime ni ukuntu umutsi ubyimba bigashaka kubyara icyo bitwa leptire dine ariteri cyane bigategwa na hiperitansiyo umuntu arwaye iminsi miremire uyu muririndi w'amaraso bigashobora gutuma kuko amaraso ye agenda cyane kuri peresiyo ndende cyane yo ku rwego rwo hejuru mu mitsi biragenda bikonona umutsi bigashobora gutuma utubuye twirema cyangwa umutsi ugaturika rero ngiyo ndwara tugira tuganirire hamwe ni indwara itegwa n'uko abantu bamaze iminsi bagwaye imirinde y'amaraso bagwaye indwara z'imitsi yabaye eregiteresi yindi ikaba duh ibyo bintu byose cyangwa ikaziba cyangwa ikaba gonfure ikaba ikaba ibice bitwa anebrisme ngibyo bintu bitera rero iyo ndwara igira areba inyetso byinshi harimo ibintu ibyo kubaho wumva utamerewe neza mu buzima ukumva uri nk'icyinshi kiyingiyingi harimo ku bice peritedekiribure guhagarara bikanka ukumva umenga ntabwo uhagaze neza mu mubiri ibyo bimenyetso rero bitangwa kuzabiza ukumva kwikubita hasi ukumva umenga utaye ubwenge ikindi nacyo ni briske anguru angurudisema ni ukuremere nukurengerwa mu bwonko ukumva umenga ubaye ikigungu cyangwa ukaba umuntu umenga agira ati ubwenge ikindi nacyo ni de sensibiriti ni ugutakaza ukuguka bakavuga ko ku mubiri ku buryo umuntu ashobora kuba apararizi agahabwa apararizi ukuguru ukuboko cyangwa isuri ikaba apararizi cyangwa igihande kimwe cy'umubiri kikaba kikagira icyo bitwa apararizi ku buryo kabwa. ikindi nacyo ni komfisiyo ukagira ibintu bimeze nk'urudubi mu mutwe urujijo ukaba umuntu wumva mu bwenge umenya ntabwo hari ntabwo harashe ikindi nacyo ni ukunanirwa kwisobanura ibyo bitwa rifike rite asi egisipurime cankwa ukananigwa kwitabura ikindi nacyo ni ukutabona neza ukabona biri ukubona bikanka amaso ntabwo nshya nk'ijisho rimwe ntiribona ukabona umenga uri kuragira atandasi yo kutareba neza ikindi nacyo ni ukuribwa n'umutwe giturumbuka bishobora guherekezwa no ku no kuruka ikindi ni kudafata mu mutwe ikindi nacyo ni ukudashobora kwandika cank'e kuvuga cyo bitwa afazi cyangwa cyo bitwa atagisi ni ukuntu umuntu adashobora gukodona inyama ziwe ni ngo ukuboko amaguru akabapararize ngo nabibabwiye bishobora rero gutuma umuntu atavuga neza cyangwa amaso amamuvumadesiya akakora nabi cyangwa umuntu akananigwa no gufungura ibyo rero bishobora guterwa n'igihimba cy'ubwonko cionone ka nk'iyo nk'akarorero muri serivere ariko hapfuyeho mu bwonko umuntu ashobora kunani ashobora kugira paralizi amaboko ntakore n'ibyo bimba byose biteguyeho n'ahapfuye iyo hapfuye muri robe forotare aho usanga hari iyo rangaje kuvuga biranka ugasanga umuntu byagenze nyine gutyo ngibyo bimenyetso bishobora kuranga ariko umuntu ayifise ngo haruguru y'uwo muntu hagira icyo bitwa mineave se eee nka agisida isikemike taransitwari ukagira ibimenyetso ariko bigahere kugira ngo ube ngo ni akantu ka rimwe na rimwe kaje ariko aribyo ari byo bavuga ngo urukurukuru urukuru kuru ni yo nkuru bivuga ngo umuntu n'urwawo ngo hatangura iki ariko hagenderewe ikindi iyi avese ariyo yishe abantu benshi ku isi cyane cyane abantu b'abakire bagira ibintu biryohe biryoheye akanwa cyane abantu bo mu bihugu biteye imbere n'abakenera bafata bivana n'ibyo bariye ni indwara kugira umuntu arinde ayigwara ubwonko burinde buburyo ibintu bibutunga umuntu arinde aho aba yarononekaye cyane impamvu zitera ni nyinshi cya mbere nuko umuntu ashobora kuba yaragize ikibazo cy'ubuzima kimutera kugira imitsi yaba yumye yabaye mito yagabanutse cyangwa imitsi ikaziba cyangwa igacika ibyo ayo mitsi itwara amasazino y'ibaye gutyo ushobora kugira izo ngorane icyambere rero kitera iyi ndwara cyane nicyo bitwa iperi kolesite horimi iyi iperi kolesite horimi ni igwirirana gikinure gikunda kwitwa cholesterole LDL eri cyangwa rezaside garasa ni ibinure bikomeye kikinure kibi cyo bitwa mu cyongereza rodensiti ripo poroteyini icyo kinure rero iyo ari mu maraso cyangwa umuntu akagira ikinure cyitwa tirigiliseride nacyo kikaba cinshi bishobora gutuma umuntu abyibuha ku izo no ku no kubisusu ahandi atabyibusha aribyo bitwara ngo ni burujwa kuko n'abantu babona babyibuha bakibaza ngo bariye neza kandi bagira abapfe mu nshampake ngizo iyo niyo mpamvu ya mbere ibitera ibi binure byose bikunda gutera icyo bitwa teresikireroze n'ukuntu ibyo icyo kinure kenda kikihoma mu mitsi ndani bigatuma iyo bimaze igihe bikabyara utubuye utwo tubuye tukaziba imitsi umuntu akaba ararwaye avese ikindi nacyo ni mu nyuma bitera ariteresikireroze ni ugukomantara kw'imitsi n'ibindi byinshi ari byo bibyara utubuye mu mubiri w'umuntu cyane imitsi ikaba leta isi ikindi nacyo iki kinure rero kiva mu biki ubushakashatsi bwakozwe n'abahinga benshi muzo suma ibitabo byinshi nka za croix lavis amakokise amaginde de sarima n'ibindi byinshi cyane bitwereka neza yuko inyama nizo ziri mu bintu bya byambere birimo ibi binure nk'inyama icyo bitwa amafuru w'indemeri cyane amashakiteri ibyo bintu byose bivamwo ikikinure cyane cane jande devo na, na anyo hamwe na pork izi nyama z'ingurube yoyo kwisi niyo niyo yambere ifise ibinure n'ibihugu birimo ba, abantu bafunguriz nyama cyane bakunda kurwara inondwara cyane rero eh, aya cyane cyane iziri mu mujyango witwa makristase niyo abamo kikinure ca mbere nikiba mu nyama ikindi naco aya mafi eh, nayo abamwe ikikinure cyane ku rubwiro rwo hejuru abantu nabo bakwiye nabo iyo uyafungura kenshi uba umenye yuko bitewe bite buke indwara izogufa nk'indi nacyo ni amabere n'amabakoni ibyo bintu byose rero biratera iyi ndwara kuko biratunze cyane muri iki kinure hamwe no muri muri ibi bintu byitwa kolesiterole eride eride ldl kindi nacyo ni aya mata y'inka aya mata y'inka nayo ari mu bintu byakorewe ubushakashatsi nko mu bitaro cyitwa rezari makigahise aho hatwereka neza ko amata y'inka hejuru yo guhonona imitsi yonona anamara arimo ibice bitwa malakitoze ni isukari y'abamwo ituma haba icyo twa feburese intesitinale umuntu agashaka kurwara constipation n'aho atabuze ibyo amaze mu mubiri ariko ibibi atera nibyo byinshi ikindi nacyo amaforomaje nayo arimo ibinure byinshi kolesiterole nyinshi n'umunyu mwinshi na sodiyumu nyinshi nabyo byonona ubuzima bw'imitsi ikindi nacyo n'amagato n'amapatisarali rafine industry ni ukuvuga ngo ibyo bintu bigizwe n'amasukari n'ibindi byinshi ibyo bintu bibamwo bibamo ayo masukari nabyo byonona imitsi bigatera amaritere sikiriya ariko ariko kukomantara ku mitsi indi ikikunjakunja bigashobora gutuma amaraso atagira neza mu bwonko cyangwa maremamwo utubuye ibyo byose rero biratera iyo ngorane ikindi nacyo ni isukari yo mu mahinguriro n'amashokora iyi sukari yitwa sikiriya rafine ni ukuvuga ngo hamwe na shokora mw'ibinure ibyo binure rero bikaba birimo kolesiterole nyinshi ibyo nabyo bikaba bitera iyi ndwara bitwa avese iyo umuntu yaba kubikoresha kenshi ikindi nacyo ni ka kantu kitwa umuhondo wirig umuhondo wirig nawo ntabwo ari mwiza kuko mw'ibinure na kolesiterole kiretse kijya kera cy'inyuma nicyo kitabamo mw'ibinure na kolesiterole ikindi nacyo ni kawa ikawa nacyo kiri ku bantu basoma OMS maze kwemeza neza yuko ikawa riri mu bintu by'ibiyayuramutwe by'amadiroge iyo rero umuntu anyoye agatasi kamwe k'ikawa ritari filitire ku munsi ibyo biduza icyo kinura bitwa kolesiterole mu maraso ku rugero rungana n'amamirigarama mirongo ibiri mu mamiriritiro ijana y'amaraso rero mu nce y'amake ikawa naryo abafana baryo n'abakunzi baryo nimutarirambika hasi mu minsi z'abazobahamba mupfe hatageze imiryango ibabure igihugu kibabure n'imana ibabura ikindi nacyo bitewe nuko kikaba ari bamwe uco bitwa n'uburozi ikindi nacyo hariho izindi ngoranezi bitera nk’itabi, itabi naryo riratera uko kuntu imitsi iba mitoya ikiremare mwamutubuye kuko itabi riba mwico bitwa nikotine nayo yonona umutima igatuma habaho na puresiyo ariteriyeri umuntu agashobora kugira umurindi w'amaraso kandi ko umuntu agira umurindi w'amaraso niko ashobora kugira iyi mitsi yiremamwo ni ukuvuga ngo utubuye ikindi nacyo monokiside de karibone iba muri iba ni ukuvuga ngo mu mwotsi witabi iragenda igakora ikintu dushaka kubabwira amucumbi neza ni ukuvuga ngo amaraso y'umuntu abamwo ogisijene kugira ashobore kugira mu bwonko umutima ubwonko bw'umuntu bukore neza iyo unywa rero itabi iyo monokiside de karibone iba mu mwotsi iragenda igakuraho ku maraso igakuramo ogisijene yo yakabaye yo yivanga mu maraso ogisijene ikavaho ibyo bigatera ko none karana kuko n'ibindi byinshi kandi ntacyo nabanywa inzoga inzoga nazo zakora ubushakashatsi bwinshi nazo ziri mu bintu byonona imitsi hanyuma ikindi nacyo tubabwire ko nari alco itumanaho amaraso aba nk'utuzi ikindi ntacyo n'amadroge aridiyo cyane cyane nka kokayine abantu banywa amakoka amakoka y'ubwoko bwose bo bo banywa kuko urumogi nubwo ngo doge iba muri kokayine hako uyinywa nubwo ngo urumogi ruba muri kokayine cyangwa ngo doge ibamo niyo ikomeye kurusha mbere n'ibindi bimogi byinshi amalitire arirwa yirukana mu isi kandi akabigwanya ibyo nabyo biratera izo ndwara ikindi nico cyitwa twa entalite ni ukubaho udakora ubu muri ino si yuzuyemo ubunebwe n'ubusirimu n'amafaranga aho umuntu ku metero mirongo itanu ashaka kugenda na bisi tagisi vero vuwatire tagisi vuwatire bisi bisi abantu ntibakigenda n'amaguru umugore araba mu rugo ntazi gukoropa ntazikumesa kadogo bwokoropa kumura babayeho menya ni ibintu by'ibishushanyo kujya kubyara n'ibindi ibyo akaba ari byo gusakora iyo mibereho yo kudakoresha imitsi yo kudakoraga siporo cyane cyane nk'ak'iminota nka mirongo itatu kugeza ku mirongo ine mu ndwi ukayikora nk'inshuro nka zine mu ndwi nawe uyikorera muhira iyo siporo yo gutuma umubiri ushuha imitsi bituma imitsi ikora neza abantu rebo benshi ntabwo bagishaka gukora ibikogwa kuko mu biravugwa yuko ngo dufise abaganga babiri ni umuganga ukurumoso nukw'iburyo rero sport nziza ngo nokugenda n'amaguru ikindi naco eh, abantu bafise ico bitwa na pertensionybabwiye nabyo birateriza indwara ikindi naco ni trouble cardiac abantu bafise ingorane zikora zi, zi, zi ry'umutima uyu mutima ujejwe gusunika amaraso mu mubiri hari gihe abantu baba bafite ingorane zituma imitima yabikora nabi nk'akarorero abantu bashobora kuba bafite bitwa anomari e, dine valve cardiac aka ka valve gutuma umutima usunika ugasanga agakora nabi hariho n'abantu usanga bakagwaye bakabwira ngo aha ntibizokira we yabirakira uriya iyi njya zabigenewe zituma agakora neza iyo rero ufite iyo ngorane kasunika nabi bikanabyara icyo bitwa ama insifizance cardiac cyangwa aritimi cardiac abo bantu bafite iyo ngorane bituma iyo amaraso adasunikwa neza bituma ngo yirundani menshi mu mutima akabasitanye iyo rero yirundanije mu mutima ntagende kuri iri tuma yari kugenda ntabari yagenda yandi agasigara ibyo bituma yasigaye yiremamo ububuye utwo tubiro kubera amaraso agenda hari igihe umutima usunika ugasunikana n'ubujyana ubwo bwagenda hari igihe buduga buduganiye kuri ya miti ya mitsi yaha ku izosi tukagenda mu bwonko twagira tukaziba iyo mitsi y'ubwonko bigatuma umuntu agwara avese n'izindi ngorane nyinshi ikindi nacyo two babwira ni uko abantu barwaye diyabete nabo babyumve neza diyabete ikunda gutera icyo bitwa aterosikireroze ni uku kuntu ibinure biguma mu mitsi bigahinduka utubuye kandi ibyo nabyo bituma umubiri udashobo ni ukuvuga ngo diyabete iri mu ndwara n'amafakitere ya risike ni ukuvuga ngo iri mu ndwara ituma umubiri w'umuntu udashobora gucagagura amaraso neza ni ukuvuga ngo utwo tubuye ducagagurike bibasha gutuma ibivuze byose n'ibibaye utubuye byidegembya niyo mpamvu abantu baguhe diyabete mutegerezwa kubanza kugirwa inama zo kwivuza diyabete abaguhaye amayisivizansi kadiake nabo bakagira bagafungura ifunguro kubabwira kuko iyo umuntu agwaye iyo ndwara hejuru y'uko ari indwara ariko ikwega n'ibindi bibazo ikindi nacyo na bawe beze abantu bafise imibyibuho y'ikirenga tubwire abantu neza ko mu gitabo cyitwa crocure vi ngo icyo bitwa indisi demasi koroporere iyo bapima uburemere umuntu ateza kugira ufata nimba ufise nk'imetero imwe na santimetero mirongo itanu ubwo burebure burenga ku metero ufise nibyo bikwiye kuba ibiro byawe nonu ba bantu benshi cyane cyane ibihugu bya Afrika bizi ko kubyibuha ari kimenyetso cyo kujya neza ufise amafaranga wize ukomeye hariho nabantu bazikujije umuntu bamurebeye kuri taye babonye ari umuntu umenga muto muto atajya ah, nta komeye ari kujuri munini ufise ninda nini nizo si byose abantu jabwa ati umugabo n'uyu ariko muri psychology batubwira ko umuntu abindana taba inyuma niyo mpamvu aba obeze bakunda kugira uko ikiro kiyongera ikigenda kikaremerera imitsi twara maraso tugashobora gutuma muri iyo mitsi amaraso aba yoye yarabyiganiyeyo yakabyara utubuye cyangwa imitsi ikononekara ikiburoke ikindi nacyo ni abantu ingorane yo kudasinzira iyi ndwara twamata tuyivuga abantu bafise ingorane yo kudasinzira bagera ku gitanda bakapangira imishinga iyi ngari ihera iminsi itatu itanu itandatu umuntu ugasanga ajyama nk'itiro ridakwiye yisinzirira ko umuntu usinzi uko ameze uwo muntu ajyama nabi adasinzira mu ijoro ibyo nabyo bifite ingaruka mu bushakashatsi bwakozwe mu bitabo mu bitabo bitandukanye handitse yuko ibyo bituma amaraso agendana umuvuduko mwinshi mu mitsi bigashaka gutuma utubuye twiremarema mu mitsi ikindi nacyo n'icyo bitwa abantu bajya boku abantu bajya umunyu mwinshi ubu mu maresitora mu mazu hari abantu barungana mubisi ibyo bintu biba umunyu mubisi ufise utera imitsi kuma ukanatera na hiperitansiyo kandi ubushakashatsi butwereka nko muri kokisi mu gitabo cyitwa kokisi atwereka ko umuntu akwiye kujya amagara atandatu ku munsi rero abantu bakunda kujya imyunyu mibisi n'ibindi ibyo bitera iyo ndwara ikindi nacyo ni umuvinyu umuvinyu abantu benshi bazi ko umuvinyu ari ikinyobwa keranda hari n'abagikoresha muri misa bazi ko nta n'indi nzoga iri umuvinyu nawo urimo by’umuvinyu e ca miririti ijana na mirongo itanu harimwo amagarama mirongo itatu y'inzoga hakaba ariyangana n'ibiyeri bibiri hakangana n'ikirahure cya rikeri ni ngombwa ngo iyo unywa umuvinyo nawe mu inzoga uba urimo ehh mu bushakashatsi bwakozwe muri kaminuza yo muri califoroniya muri san Francisco muri etage nini bwerekanye neza yuko ehh ikinyomo abantu bakunda kuvuga kitari bwakore ubushakashatsi bushakashatsi ko umuvinyu ngo akavinyo ngo gakiza indwara z'umutima ahubwo gatera izi ndwara z'umutima kwiheza ugashaka kuzogora amave se bitewe n'imivinyo myinshi akayabagurero no gukunda kuryohegwa dushaka twahukane nabyo atari ibyo turapfa nk'aba inkoko aha icyo turi tuganira ni yave se ni ya ndwara two turaganira iyo rero iyi ndwara iza ntabwo ipfa kuzu umunsi umwe ahubwo ubwira ibanza ikaze umuntu akagira ingorane z'amayiperitansiyo akagira amatimi akagira imitsi yabaye imito ukajya ibintu ukabirya ukabijya niyo mpamvu ngo ni indwara idakunda kuyibonekeza cyane mu busore ahubwiza ku myaka itatu n'itanu mirongo ine mirongo itandatu mirongo itanu niyo mpamvu abantu yica ni abagabo bahumuye twari dukeneye ko baduha inama bubaka imiryango yabo bagatanga inama mu gihugu bagatanga inama mu gikorwa cy'imana bagabo abo kenshi bitwa ngo ni bibiriyoteki nibo bantu bakunda gufatwa n'izo ndwara kuko izo ndwara zirire iremarema muntu akahera muri nyina yarazonsa agakura abijya bijya ibyo nabyo bimujya mu kanya ukabona umuntu aratembagaye ngo bamuroze ngo nabo ku kazi ngo bamugirire ishari kandi aho yarariye yibagirwa ko umubiri wese gahunda waremanywe ibyorohewe mu byumve mu kuvura ino ndwara no kuyikingira hari ibintu rero umuntu afungura ni ugufungura imfungurwa zitunze iconyunyutwa potassium naco gifasha imitsi n'iconytwa manyeziyumu na vitamini e beya andau na 12 no gufungura ugufungura zigabanura ico kinure citwa cholesterol LDL kikava muri ya mitsi iyo citotse cayizibye no gufata ugafungura imfungurwa zongereza ikinure bitwa cholesterol HDL coco ciza ni ugufungura imfungurwa zikingira imitsi no gufungura eh, bitwa zikor zituma htaba ico bitwaformation decayo sange izo mfungurwa ro zimeze gutyo nizo izo mfungurwa zishobora guhangana n'ico kibazo kugira ngo imitsi y'umuntu yari igumye iyarizibye iyari irimo anevrism yari yabyimbye kugira isubira ibyimbuke iyarizibye izibuke yari yagumye yongere yorohe yari yagabunitse diyamete yongere yongerekane ibyo bintu bikeneye imfungugwa hari imfungugwa imana yaremye ku buryo umuntu ashobora kumara indwi yose afungura ariko agaburira umushatsi amaso atarimwo urwara rutarimwo igitegu kitarimo n'umushishito n'amara n'umutima n'igitegu n'ibindi niyo mpamvu ibi bintu bijya bikeneye ubumenyi mbe tubabwire bantu b'imana ibi bintu bikeneye ubumenyi nyimba warize ugaca dogitora mu bijyaniranye n'uburimwe ugaca dogitora umuntu agashobora kuba yariza akiga igifaransa n'icyongereza birakwiye yuko wiga ukuntu amatwi yawe azumva neza ku buryo umwe nturi kuba agwaha urizo barumeze ubu injya ariko ihwanye n'ibifungugwa gufungura ibintu ariko bihwanye n'ubuzima aha rero hari ibintu bijererwa gufasha ubuzima bw'imitsi mbere ni sitwo irimo aho iyi ndimu ya sitwo ikindi ni tungurusumu ikindi ni umuhwi icyo bitwa umuneke cyangwa banane ikindi nacyo ni avoka ikindi ni amavuta ya elayo ikindi ni grene de turinesoru ni izi mbuto z'amavuta y’amahoke cyangwa ibihwagari ikindi nacyo ni amande ingano zimejeje ikindi nacyo ni jide de ikindi nacyo ni nka noidekaju ikindi nacyo ni grene de sesame sesame nziza zidakaranze na nyaratisho ca soya kuko ibamo ibintu bitwa resitine na cyo gifasha imitsi na mashu brokoli n'imyungu cyane cyane imbuto ibyo bintu byose biri mu bintu nyamukuru hamwe na onyohuje biri mu bintu nyamukuru bifasha ubuzima bw'imitsi n'ibindi bibaho ari kibi biri mu bintu bifasha ubuzima bw'imitsi iyo rero gukira iyi ndwara ufata gahunda yo kuzura bifungura ubisimburanya ugifungura kino iki gihe iki na cyo ugifungura iki gihe aha tubwira abantu neza yuko iyi ndwara ushaka kubifungura neza iyo urasha gufata sitoro imwe nziza itanditswe ku zuba ngo ihapwire ikiri fureshi ugafata iyo sitoro ukayironga neza ukayikatakata bwa muzingi ugashyira ku isahani ugafata igitunguru cyawe unyaho uje cyiza ukagikatakata ugaca bwa muzingi ukavanga ukazana udutete dutatu tunini twa tungurusumu ukaducagagura ukavanga ukongera ugafata ibigiko bibiri byubuki bwiza budatetse butarimo n'isukari ukamenako ukazana ibigiko bibiri by'amavuta yayerayo ugashirako meza hanyuma ibyo bintu ukabifungura iyo ugira ufungure ziba ziri ku meza nabyo ngaho bwa salade akaba ari byubanza utangura munda hanyuma ufungura ako rero ufungure kandi ukagakora ukagakora munsi kundi ukabigira ukabiraimisi ine mundwi ukabigira igihe kingana n'ukwezi ni minsi cumi n'itandatu mu kwezi ako gasarade ako gasahani gafasha indwara nyinshi ku bantu zaba indwara z'amaso abakunda kugira inda zikoroka abagwa indwara z'amafirigo abagwa indwara z'amara abagwa indwara z'imisenyi iba muri iyi misenyi iba muri muri apandisi abagwa indwara z'igitigu abagwa indwara z'amayiperitansiyo izi ndwara zose z'imitsi yononekaye ako gasarage gashobora kugufasha kagatuma imitsi iba myiza imisenyi n'utubuye mu maraso bikavayo imitsi yari imeze nk'ibyimbye bigahera umuntu akongera agasubirana amaraso agenda neza nta muririndi w'amaraso ibintu by'ubwoba kuza wumva amengura akangagurika ibintu by'amaparipitasiyo kugenda umuntu umenga bamuhenuye yocapfa yuca gupfira ko ibyo bintu bigahera hanyuma ukabandanya ufungura muri za zindi mfungugwa nazo twababwiye zikaba mu mfungugwa za buri munsi abantu urobujya igikoni kidahindutse abantu turahera abantu batetse nabi urabona abandi bantu usanga barize ngo ni nitirisiyo ariko nitirisiyo nayo ni uvuga ngo ni badi natirisheni abantu ugasanga barize guteka imisose azi gusa guteka ibyica ariko ntazi no guteka bizima abo nibo buzuye mu mpamgu z'abantu bakomeye nibo birirwa babatekera igikoni kirakwiye guhinduka kikagira kuri gahunda by'ubushakashatsi ariko bufitiye inyungu amagara yacu rero bantu b'imana mwariko muratwumva iyi ndwara bitwara byose bitaragera muri yabv se ejo z'ubu uhagaze wabone wikubise hasi ngo urapfuye ejo babone urapararanganye bayipararize ubunaniwe no kwandika upfuye uri umuntu amenga wabaye wataye ubwenge wari umuntu akuze muriko imana iba tuze turafungura bino bintu tumenye ko ubuzima bw'imitsi buri mwuna bw'akajagari me kenshi kuko ibyo turiye bihingugwa bikaca mu maraso yaba imyanda uburozi ibyica nk'uko umushishito ari we ubanze nawe ko cyane ariko iyi mitsi itwara ibyo twariye nayo muri ino minsi irageramiwe bitewe n'amajambere ubusirimu kuryohegwa no kutemera inama no kutigishwa no kwigira ikintu no kumva umuntu akomeye no kubasinda bibazwa mureke tureke gusasira indava ibiteri iye mu izina rya yesu